turagushimiye Mana yacu imbaraga gukora wera gira neza bugacya bukerura Imana y'amahoro waraturinze mu myaka yose yatambutse wongereye iminsi mu minsi yacu yo kubaho byaduhize byari byinshi ariko ntabwo byadufashe ubwo satani yatugabyeho ibitero watubereye amaso tubera ku rugamba uradukingira imyambi y'umubi none turacyahumeka umwuka w'abazima kubera ko watwongereye iminsi yo kurama nuko rero bikimeze gutyo hano aho tubonetse imbere yawe tugushima tuguhimbaza imirimo n'ibitangaza gukora ibyo byo ukora ni byinshi tubonera ibitangaza tukakubona twarakubonye dutabara narakubonye ukora ibitangaza narakubonye mwana ntakubonanye abandi ndakumbanya abandi iyo tubanajya mpema kuvuga izina ryawe no kuvuga gukora kwawe no gukomera kwawe izina ryawe nirihabwe icyubahiro nuko rero muri aka kanya ubane natwe gumane natwe no gumana natwe birashoboka kuba byiza icyo dukore ku nshunda y'ikanzu twambara imbaraga kandi urebe igice cy'umwijima w'abadayimoni hagati muri twe tugire neza kuko uri umwami w'amahoro urakoze cyane rero umukiza mwiza kubera yuko udukunda bituma tudahema kuvuga ibyawe no kuvuga ibitangaza kuko tuvuze ibyo wadukoreye bikomeza abandi ndetse bamwe bakakugarukaho bakuvuyeho abandi bagakomerera mu buntu bwawe izina ryawe nirihabwe icyubahiro none n'iteka ryose urakoze amen. Yewe nitwa Mukamuzima Kurata nkaba ndi umubyeyi ushima Yesu kandi igituma ashima Yesu ni uko yankoreye igitangaza gikomeye nanjye nkakibona nkabona ko umwami agira neza nkaba ndi umubyeyi usengera mu mudugudu wa Rugaragara Paruwasi n'Umuganza urimo nkorera umwami ndi umunyamasengesho kuko umwami ashoboje niko nkora kandi gitumye mpamanya yuko Yesu yangiriye neza kuko hari ibitangaza yakoze ndabibona jewe uyu nguyu Imana yangiriye neza kuko yankuye ku musozi wo kutagira urubyaro Imana impindurira izina nanjye nitwa umubyeyi aba nanjye ndi nyina w'abana Imana nishimwe cyane Yesu yangiriye neza kuko yampaye urugo ndubamo maramwe imyaka 10 ntatwaye inda ngo mbyare nk'abandi babyeyi kandi mbana n'umugabo ariko igihe kigeze imyaka 11 iri mu kurangira Imana impindurira izina nanjye ntwara inda mbyaramo umwana w'umuhungu ariko nsubiye inyuma gato nabanje kunyura mu bintu bikomeye kubera yuko narabanje niruka nari ntarihana banza niruka mu bintu byo kubapfumo kandi nari maze imyaka 3 ndetse ndatanga ubutunzi ngo ndabona umwana reka dabiranga ariko nyuma yaho Imana inyereka ukuboko kwayo kuko nari naramaze kwiheba n'ibyo by'abapfumo narabivuyemo ndetse hari naho natangaga amafaranga ntibigire icyo bimara hari naho twatanze inka ndagenda nasanga umubyeyi wanjye ndamukoroga cyane ngo natange inka abapfumu bambwiye yuko ngomba gutanga inka ngo nkabyara nzatanga inka y'ibara rimwe ubwo umubyeyi ndayimwaka ndamusanze ndamubwiye nturayitanga ati ibyo ntabwo bikunda nyoko yabyaye abana 15 ntabwo twigeze tujya mu bapfumu ati ibyo rero ntabwo nabyemera ariko ubwo ntabwo namuhaye umutekano rwose nakomeje musakuriza cyane mwemeza yuko agomba kuyitanga aremera yayitanga kubera kubura uko agira kubera yuko namubuzaga umutekano sintume binjira mu nzu ntaragenda arayiguranisha ntayo yari afite aguranisha kuyo yari afite arayitanga amaze kuyitanga bapfumu barayirya bamaze kuyirya kandi nta nicyo byanafashe nta nicyo byanatanze nta nicyo byamariye ni kwa kundi bavuze ngo iby'abapfu biribwa n'abapfumu rero barayiriye n'ubundi hararengaje imyaka 11 ariko bamaze kuryoha ntabwo nigeze nongera gusubira mu bapfumu ahubwo nagerageje kuvuga ngo ibyo byose reka mbireke ntegereze gutyo gusa nkajya numva ko icyanjye ari ukurya no kunywa ubundi ngicecekera basi ndarindira ariko Imana ingirira neza igihe kigeze Uwiteka aransanga ansanze anyemeza yuko ngomba gutuza sinongeye kujya mu by'abapfumu singire gute kandi tugenda nari ntaranihana ngo nakira agakiza
ariko ibyo mbivamo. Ariko Imana iza kungirira neza muri iyo myaka 10 wa 11 ntwarinda ndabyara byara umwana w'umuhungu, kubera yuko nari narihebye cyane kandi umugabo yari yifitiye uwundi mugore nawe akabyara. Yewe wumva nyine mukeba wanjye hari aho yavugaga ngo baranzanye ngo mbyare nawe barakuzana ngurire. Aho rero bikambabaza cyane, icyo gishakwe nkakibana, ariko Imana iza kunkorera igitangaza gikomeye cyane nuko gutwara inda twatwariye rimwe arabyara. Nabyaye ari ku wa 4 nawe abyara ku wa 5 mu gitondo, nabyaye saa 12 za nimugoroba. Ubwo abyara umwana w'umuhungu ngo yitwa Benimana Jean Baptiste. Mukeba wanjye nawe abyara umwana w'umukobwa yitwa Kiza Tamari. Ubwo twataye umunsi umwe tuva kwa muganga, Imana ingirira neza impindura izina nanjye nitwa Mubyeyi. Imana nishimwe kubera yuko igihindura amazina ikadukura ku musozi wari utubogamiye. Imana yagukura ku musozi ukubogamiye, ikagukura ku musozi uguhanda, ikagukuraho igishakwe n'igisuzuguriro. Ariko Imana yacu nishimwe kubera ko ifite byose mu kuboko kwayo. Aho rero Imana imaze kumpa umwana byari ibintu bikomeye. Ubwo wumva rero ntarabyara nari narihebye, ariko ibyo kwiheba birareka. Ariko gihe nkajya mbwira umugabo ntumva rero niwibeshya gatoya ukankubita umpoye ko ntabyaye gihe nzakwica ngende, kuko nayo nifitiye umubabaro. Ariko akambwira ati ntabwo nzagukubita ngo uhore icyo. Ariko Imana yangiriye neza, umwana ntabererwa nicana nawe, kandi si uko yari yaramunyimye nuko igihe cy'Imana cyari kitaragera. Nawe rero igihe cyose ugomba gutegereza Imana, kuko niba yarakwandikiye icyo yakwandikiye, niba ari urubyaro izaguha urubyaro, niba ari ubutabarwa izagutabara. Icyangombwa ni ugutegereza wihanganye. Imana idufashe cyane. Aho rero naciye mu bintu bikomeye, ariko Uwiteka nkura kuri uwo musozi, kuko nawe niko yagukuraho. Ahari waba ufite ikintu kikubogamiye, ukaba ufite ikintu kikugoye, ahari ukagira ngo Uwiteka hari icyamunaniye, ubwo ibyawe nabyo yabishobora. Imana nishimwe. None se ntiyankuye ku musozi wo kutagira urubyaro? Mbese ntiyankuye ku musozi wo kutubwihebe? Imana yangiriye neza, ndashima Imana. Cyo nongera kugarukaho rero nuko umwana Imana yampaye, niwe wanyigishije iby'agakiza, niwe wambwirije ubutumwa bwo kwihana. Kugira icyo gihe nari ntarihana, umwana aragenda yakwicara akambwira ati ariko wowe mama ko numva ko wambyaye bikugoye, ubwo ujya ushima Imana? Nanjye nkamubwira ngo ndayishima. Atari kugwa wigiriye mu kabari, nanjye nkavuga ngo ndayishima. Rero umwana yaragiye akorera amafaranga, kandi ayo kunywera no gupfusha ubusa nari nyafite, ariko kugura Bibiliya n'indirimbo ntabwo nari kubishobora, ko ntabwo nari nzi umumaro wabyo. Ariko umwana yaragiye akorera amafaranga, yiga gukorera amafaranga kandi tutari tuyabuze. Ariko umwana amaze kwiga gukorera amafaranga, araza agura Bibiliya n'indirimbo, igitabo cy'indirimbo abishyiraho. Ubwo ni ukuvuga ngo hari amagambo rero yambaye yo kuzajya nsoma yo gushima Imana muri Zaburi y'103. Zaburi y'103 avuga ngo umutima wanjye himbaza Uwiteka, mwa bindimo byose muhimbaze izina rye ryera. Umutima wanjye himbaza Uwiteka, mwa bindimo byose muhimbaze izina rye ryera. Umutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose, agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwa rwobo. akakwambika imbabazi no kugirirwa neza kwikamba.
agahaza ubusaza bwawe ibyiza, agatuma usubira mu busore bushya umeze n'ubw'ikizu. Imana igufashe cyane. ubwo andi magambo nanone yongeye kumbwira, banza wongere usome na hano kuri Zaburi y'118. Umurongo Zaburi 118 ku murongo wa 17. Sinzapfa ahubwo nzarama, nekereze abantu imirimo Uwiteka yakoze. Uwiteka yamanye igihano cyane, ariko ntiyamaye urupfu. Munyugururire amarembo yo gukiranuka, ndinjira shima Uwiteka. Amen. Nuko umwami Imana angirira neza, kuko aya magambo ngo sinzapfa ahubwo nzarama, utekerereze abantu ibyo Uwiteka yakoze. Aya ni amagambo umwana yambwiye nzajya nsoma amaze kugura Bibiliya. Ubwo umwana yari ari mu rugo, yarahanuye. Ubwo rero urumva ko ndashima Imana yuko umwana Imana yampaye ari we wambwirije ubutumwa, kandi ubutumwa n'aya magambo yo muri Zaburi y'103 n'ubu ngubu bajya mfasha, kubera ko igituma mvuga ko yarahanuye n'Imana yari imukoresheje. Aha ngaha ngo umutima wanjye himbaza Uwiteka, ngo mwabindimo byose mwe muhimbaza izina rye ryera. Ni ukuvuga ngo aya magambo yayavuze kubera ko igituma avuga ngo n'Imana yari imukoresheje, nuko hanyuma yaho naje kubona iby'aya magambo yashakaga kuvuga. Ririya hepfo rivuga ngo ririya ryo hepfo rivuga ngo muhimbaze izina rye ryera, ngo niwe ukiza indwara zawe zose. Nuko nyuma yaho naje kubibona, kandi nanjye Imana inkiza indwara. Gusa icyo nyashimira Imana nuko Imana yahuye ku musozi w'igisuzuguriro, Imana impa urubyaro, impa umwana w'umuhungu. Nanjye nshima Imana, icyo mbishimiye Imana. Aho rero ibyo byashubijemo intege, kuko nanjye umwana amaze kumbwira ayo magambo, nanjye naje kwibaza, numva ko ngomba kujya nshima Imana. Nanjye Uwiteka arangenderera. Ntabwo nari nzi agaciro kanjye ubwanjye, nari narigize umusinzi. Nari muri icyo gihe cyo kutabyara, numva nari narigize umusinzi, nigenza uko nshaka. Ariko mu byo nakoraga byose, nubwo nari umusinzi, nubahaga umugabo, sinamuhoraga yuko ntabyaye, kuko nabonaga ko ari njye urubanza rwari ruriho, kuko we yari afite abantu. Aho rero Imana ingirira neza. Aya magambo rero uyu mwana yambwirije ubutumwa bwo kwihana, ngo njye shima Imana, ngo sinzapfa ahubwo nzarama, naje kuyabona nyuma. Gituma naje kubona ibyayo nyuma, nuko nyuma yaho Imana imaze kumpa ayo magambo, kuko mpamanya neza yuko ari Imana yari imukoresheje. Imana imaze kumpa ayo magambo mu ijambo ryayo, yewe naricaye, sinahise mbikurikiza, sinagize gute, ariko nafataga Bibiliya ngasoma ayo magambo, nanjye nkayatekerezaho, nkavuga ngo ngiye gushima Imana. Ariko igihe cyarageze rero, kubera yuko Imana yagushatse ntaho wayicikira, ntaho wayihishira, nta naho wayihungira. Ariko Imana rimwe iraza iramfata. Burya nubwo tuba tugenda twigenza uko twishakiye, ariko Umwami Yesu aba ari iruhande rwacu. Satani atujyana mu bikombe n'ibihanamanga, ariko Umwami akatugaruza ubuntu bwe, kubera yuko afite umugambi n'umuteguro mwiza wo kutugirira neza. Imana nishimwe. Icyuko rero Imana yampaye umwana ntacyo ngicyo, reka mbe ngicumbikiye aho, ariko ndaza kubigarukaho hanyuma. Noneho rero hari ikindi gitangaza Imana yankoreye. Ngarutse kuri aya magambo umwana yambwirije ubutumwa bwiza bwo gushima Imana no gukizwa. Ni ukuvuga ngo inyuma yaho iri jambo ngo nikiza indwara zawe zose, bikaguhaza ibyiza. Kambaye indi ntaye rero y'ukuntu aya magambo umwana yambwirije, uko Imana rero yamukoresheje. Nuko nyuma yaho umwana amaze kuba umwana mukuru, kuko n'uwo gusa nari nabyaye, n'uwo wari wavuye mu nda yanjye, ariko Imana yari izi kuzampa abandi bana. Imana nishimye cyane kuko igitanga urubyaro. Hanyuma y'ibyo rero naje kugira uburwayi, Imana ingirira neza.
kuko aya magambo ngo niyo ikiza indwara zawe zose. Hari icyo yari agendereye, rero tuvuga ko ari Imana yari imukoresheje. Bagenzi, nta ndwara n'imwe Imana idakiza, nta kintu na kimwe Imana idashobora, kubera yuko irabishoboye. Jewe uyu nguyu mubona nararwaye, ndwara uburwayi, nabagaho ndi umuntu ufite imbaraga, ariko nyuma yaho nza kurwara uburwayi, nza kurwara sida. Ariko iyo sida yaje kubera yuko twari dufite umugabo wari ushoboye kugenda rwose, ariko ubwo sida imaze kuza ndayirwara, mbona ntangiye kurwara, mbona ntangiye kugira ibintu by'ibyuririzi ntamenya, ariko simenye ibyo ari byo. Ariko batangiye kuvuga ibyo kwipimisha, ndagenda njya kwipimisha. Muganga arambwira ati wararwaye, turwaye sida ubana n'ubwandu bwawe rero. Ampaye igipapuro rwose ndagitahana cyiza, igipapuro ndagitahana. Ngeze muhira mpamagara muke wanjye ngo twari twabyaniye rimwe, ubwo ndamubwira nti yewe, namuhamagaye mbagaze mu muhanda, nahise mubwira nti yewe burya wabimenye, mvuye kwa muganga nsanze naranduye, nawe uzajye kwipimisha, ati burya wa mugore yanduje umugabo wacu. Arambwira ngo ceceka, kandi ndamubwira ati sinceceka kandi ari byo mvuye kwa muganga, turinde urupapuro bampaye. Ndarumwereka, dore ko mbere rero bashyiragaho igitiyo n'isanduka byose nyine bigaragaza ubupfu nimba byose biri. Maze kubimwereka arambwira ati ceceka nyine wibivuga. Kandi ndavuga ati ndabivuga kuko niko byagenze, ahubwo nawe uzagiye. Arambwira tuzamerekeze rwose, bwarakiye hashize nk'iminsi 2 tujyana, baravuga ati mwaranduye mwese. We yahise ajya mu ihahamuka aravuga ati yewe ndamwica. Ariko burya Imana ntabwo yemera yuko twica. Oya, ariko Imana kubera ko izi ubwenge, uwo mugabo yakundaga kuba ari muhira, ariko uwo munsi tumanutse tuvuye kwa muganga, umugabo yahise yigendera, twasanze yajyanye n'uwundi mugabo. Yewe umugabo yamaze iminsi 2 ataragaruka, kuko Imana yangaga yuko tuza kumena amaraso, kubera yuko ntabwo yari gutangira kubikora ngo nanjye ndeke twese twari dufite ikibazo kimwe. Ariko Imana iramujyana ijya kumwisha ahandi hantu. Twebwe rero twageze imuhira adahari. Ubwo Imana iturinda kugira gute kwica umuntu, kandi kubera ko twari dufite intimba n'umubabaro, yagombaga kumufata nanjye nkamufata, ko twese ubwo urumva yenda nanjye sinari kubyihanganira, keretse ahari Imana ko yaba yarizi yuko hari icyo nzakora yandikaga ko n'amaraso. Ibyo nabyo mbishimira Imana. Twasanze rero umugabo yagiye, ubwo tuguma imuhira, tugumana ubwo bwihebe, turongera tujya n'ahandi hose i Butare ku Kigeme, tujya mu Mashesha, Imibirizi, hose nyine twagiye nagiye bavuga turarwaye. Ariko rero nyuma yaho Imana uko igitabara, Imana idutabara mu gihe gikwiriye. Aho rero nyuma yaho nabaye aho ngaho nihebye, ariko nsubiye nyuma gato. Nyuma yaho ngaho ntaripimisha, nari nabanje kwihana, nari narakiriye agakiza. Hari ukuntu nakijijwe simbikubwira, nicyo gituma nanjye nakubwira nti Imana yagushatse nta bitagufatira. Urumva icyo gihe nari naregize umuntu w'umwe rwose, nta kibazo mfite, nzi yuko ngomba kunywa, nkarya, nkambara, nta n'ikindi kintu numvaga, kuko numvaga ko nta mwana mpingira, numvaga ko nta kindi kintu ndi gukora uretse inda yanjye gusa. Aho rero naricaye muhira ndatekereza, ariko ubundi gihe nanywereye inzoga naregize umusinzi, harigize akabarore, ubundi uburyohe bw'inzoga buba hehe. Ariko aho ngaho Imana yari yarangiye neza. Umwana nabyaye ntabwo yigeze anywa inzoga, kuko nta nubwo azi nuko mu kanwa ke imera, ntabyo azi. Ariko ndavuga ubundi k'umwana agenda ngateka icyayi cyangwa akanywa umutobe, ubundi wari inzoga n'icyayi, ikiryoha ni igiki. Ndagenda rero mu nzu hari inzoga, ndagenda ndasuka, ndazana, ndawasuka n'icyayi byose mpereka iruhande rwanjye. Ngoma ku cyayi numva nyine kiraryoshye. Ubu nyine ko kimeze gutya n'inzoga y'umutobe numva itaryoshye, ariko ngiryoshye ni yayindi kurura ikabibara ukahagarika amatwi ngo niyo iryoshye. Ubwo ngwa no ku nzoga ntangira kumva uburyohe bw'inzoga ndabubutse. Ariko Imana yari imaze kunsanga, nicaye aho mpita niyumvisha ko ntagomba no kongera kuyinywa rwose, ndayireka. Umugabo yaraje ati none se nzana ibyo kurya, ati none se
nzana ya nzoga nagenda ndayizana kutayinywese ntiwajye ntabwo nzongera kunywa inzoga ntuzongera kunywa inzoga ntabwo nzongera kunywa inzoga arambwira ati wowe uretse inzoga utubari twose turangaha twakinga ahubwo ntige ntabwo nzongera kunywa n'umwana twari twicaranye umwana araseka aravuga ngo wowe ntabwo uzongera kunywa inzoga ntabwo nzongera kunywa ubwo nyine nanahise nyivaho ubwo ngubwo akaza agasanga iyo yaguze iraho inzoga nyivaho ubwo inzoga ndayireka banateza ntagira kwihana nuko ubwo rero umwana amaze kumbwiriza ubutumwa bwiza umwana yatangiye kujya ajya gusenga nanjye nkajyayo ubwo ngiye gusenga umunsi umwe ari mu gitondo ndazamuka ngera ahantu bari gusenga abantu twajyaga dusangira inzoga abantu twajyaga dukorana ibintu by'ubusinzi cyane ubwo nsanga ahantu bari gusenga ariko nari ngiye mu murima ngiye kureba uko ibishyimbo bimeze ariko bari gukubita ingoma bari kuririmba nanjye mbura umutekano kandi ubwo rugo ntabwo numvikanaga nabo rwose bari abantu banyanga cyane ariko ndahanyura Imana irahanyuza hageze mpasanga abantu twasangiraga ubwo sanga bo bamaze kwihana bari kuririmba bagiye gusengera umurwayi nanjye ndahagarara mfite umupanga ndawegeka ahubwo nanjye ntagira kuririmba bararirimba ikorasi bararirimba indirimbo zo mu gitabo nanjye numva ziri kunyegereza Imana numva ndaryoha umupanga nwegeka nkariya ahubwo ninjira mu nzu ndabasanga batangiye gusengera umurwayi bakoze ku murwayi wari urwaye abadayimoni ni umusore umwe wari urwaye abadayimoni ariko w'umuturanyi bamukozeho abadayimoni barataka cyane ngo turahiye ureka tugende nanjye ndavuga uriya ni Mariya uriya ni Valeriya uriya ni Tereza bariya abantu ni babandi twajyaga dusangira kumbe ni kuri abo bakirijwe barakora ku badayimoni ngo turahiye gahita nibuka amagambo y'Imana ko najyaga nkunda kujya kumviriza hafi urusengero nkumva ngo abandi ndabazi bariho ikimenyetso ako kajambo nkaba ndakabitse kandi kavuye mu magambo yandi babaga basomye nyine mu ijambo ry'Imana nkatoramwe irindi ngo bazirukana abadayimoni bakira ibyo nkaba rivuye mu rundi rupapuro ariko ibyo noneho byose ndabiteranya bya jambo ngo abanjye ndabazi bya jambo ngo bazasengera abarwayi bakire ngo bazirukana abadayimoni mu izina rya Yesu byose nkabiteranya nkabigira ikintu kimwe ntangira kumva ngo bariya nibo bazajya mu ijuru ntangira kumva ngo bariya barakijijwe nkumva ngo bariya nibo bantu b'Imana aho narahafatiwe rero nanjye ndababona barasenze basengera umurwayi abadayimoni barataka baraboroga abadayimoni baza kugenda mu gutaha na wa mupanga sinibutse kuwujyana ahubwo nakurikiye babanyamasengesho Imana nishimwe nakurikiye babanyamasengesho turagenda tugera ku cyumba basengeragamo umuntu wa mbere yarasenze uwa kabiri arasenga nkajya numva yatinze nkumva nanjye nshaka kuza kugira ibintu mvuga nkumva ndashaka kugira ibintu mvuga ariko kubera yuko numva yatinze yagiye kuvuga ngo amen nanjye nazamura isengesho nanjye ndasenga rwose ndasenga nkajya numva gusenga ntibiceceka ndasenga nkumva amagambo ndi gusenga Imana iri kuyacushumura ndasenga nkajya numva sinshaka guceceka ariko murwayi ndetse mbona simbukiye ku murwayi umwe nanjye namusengeye mu bandi bari bari aho ngaho ntangira kuzura imbaraga z'Imana numva ko gusenga bifite umumaro ahubwo nkajya numva sinshaka gutaha umuntu ndashaka kugumana nabo amen nkajya numva ndashaka kwigumanira nabo nkumva sinshaka kuva aho abantu b'Imana bari nkumva sinshaka kuva aho abantu basenga bari umupanga wamaze gatatu ahantu nanjye ubwo ariko ngeze imuhira kuko icyumba cy'amasengesho cyari hafi y'umuhira ubwo nkajya numva sinshaka kuhava hari n'abarwayi bahabaga hari umurwayi wundi wari uhamaze n'igihe arwaye bamusengera ubwo ku mugoroba numva ashatse kujyayo ngeze basanga nta n'umuntu ariko numva nuzuye imbaraga zo kumusengera ndasenga rangije buracyajya muri burakeye ubwo ntangira kumva ashaka kuguma aho abantu basenga Imana bari nanjye nigumira aho ngaho mu banyamasengesho Imana nishimwe cyane nabonye umumaro wo gusenga rero muri icyo gihe nari ndimo nsenga sinari nzi ko mfite ubwo burwayi ariko ubwo nyuma yaho
naje no kubatizwa barambatiza n'icyo gihe nyine urumva nahise mbatizwa ariko Imana ingirira neza. Igihe kimwe rero haza abanyamasengesho bari bavuye ahantu kwishywa baje gusengera aha muntu banyura kuri icyo cyumba rero babanza kuhasengera amasengesho y'iminsi 2 ariko uwo munsi ntabwo nigeze numva nshaka kujya imuhira, numvise nshaka kuguma iruhande rw'abanyamasengesho bari kagenda nkajya imuhira numva ntibikunda ahubwo mpitamo kuguma iruhande rw'abanyamasengesho turasenga. Ahubwo rero nari narwaye ntabizi, ubwo nasubiye inyuma gato kubera yuko icyo giheho nari ntaripimisha, ubwo naje kwipimisha ariko nyuma yaho ubwo nasanze ndwaye. Abanyamasengesho rero Imana imisezerano, ubwo twarasenganye sinari imbazi ntibari banzi ariko Imana imisezerano. Imana irambwira ngo nzagukorera ikintu gikomeye cyane, ngo abana b'abantu bazi ko kitajya gishoboka, ngo nabona haye ubutunzi nabona haye ubwenge, wabona haye ubwenge ntabwo babishobora, ngo nabona haye ubutunzi ntibakwishingikiriza ku butunzi ngo bishoboke, ngo ariko nzagukorera ikintu gikomeye cyane ngo kuko nawe hari umurimo ukomeye ngo ugiye kuzakora. Imana nishimye. Iryo sezerano ndarihabwa ariko sinamenye ibyo ari byo, sinamenye ari ibiki, gusa ngo nzakugirira neza. Nanjye nigumaniye nabo banyamasengesho umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri bajya gusenga mu butayu ahantu muri Murya, hari ndi kumwe n'abana b'abakobwa n'ababyeyi, ndi kumwe n'uwitwa Hureriya, hari ndi kumwe n'uwitwa Valeria n'uwitwa Rufosina. Nabo bantu rero ndabakurikira turagenda, ubwo nabakurikiye gutyo aho bari bagiye bwari ubwa mbere nari bagiye hariya mu ishyamba rya Murya, ariko tugenda turi ahantu 12. Twaragiye tugera n'ubundi bari bafite amasengesho y'iminsi 2 kubera ko Imana yari yangiriye neza n'uwo mugabo abonye maze kwihana ntabwo yigeze ambuza kujya gusenga, aranyemerera nkagenda nkajya gusenga. Ariko tutarinjira Imana ikoresha umuntu kubera yuko nge nta kindi cyifuzo nagiraga, icyifuzo nagiraga gusa muri ngewe ikintu nasengeraga nuko navugaga ngo Imana imbabarire ibyaha byose nakoze. Nta kindi kintu nari nzi gusengera ngo ndasaba imyenda ngo ndasabira iki, gusa naravugaga ngo Imana imbabarire gusa. Ngewe icyifuzo nagiraga cyari cyo gusaba Imana imbabazi. Ubwo rero twageze mbere yuko twinjira Imana ikoresha umuntu araza nkura mu bandi gutya gusenga kwa Imana yakumvise kandi iragushubije. Ubwo sinamenye icyo ashatse kumbwira ko nari narinjira mu by'amasengesho cyane, gusa yambwiye uko ndavuga ngo Imana nishimwe. Twaragiye rero turasenga turara yuko twari twageze ku mugoroba, ariko byageze 7:31 ntabwo nzabyibagirwa. Haba utuvura duke twarimo tugwa duke cyane kandi umva twareye mu ishyamba rya Murya. Imana ikoresha umuntu w'umusirikare w'igitarama, ariko namenye ko ari umusirikare bukeye. Muri ayo masaha ya nijoro nagiye kumva numva umuntu ari hagati mu musozi natwe turi hepfo, numva ngo makurata hamagara 3. Hitaba undi muntu wo mu yindi groupe wari uri hirya. Imana iravuga ngo ya ntabwo ari wowe, ngo ni umwana wanjye wavuye mu kibaya cya Bugarama, wari mu iteraniro ry'abantu 11 akaba wa 12. Umakurata nditaba ngo karame data utega umutwe mvugane nawe. Imana irambwira ngo nubwo umubiri wawe ususaraye ukabutonze ubunyinya, ngo ngiye gushyira igicaniro wowe utususuruke uzamenya ko ndi Imana. Ukaye niyo sida wari urwaye ngo ndayikijije. Imana nishimye cyane. Ubwo ibyo nabyumviswe ariko ndavuga ndasirakira, irongera ibisubira, ariko irambwira ngo maze nushyika imuhira uzasenga amasengesho y'iminsi 2 nzakwereka ibimenyetso 3. Ubwo twarasenze turaramo, uwo muntu sinamubonye. Imana yamukoresheje gutyo arongera asubira iyo yarari, ariko ngeze imuhira ndakubwo turayemo bukeye mu gitondo haje abantu bahoraga bajya muri iryo shyamba baza gusenga, ariko umuntu umwe abaraje aravuze aho umukecuru ati rero ndi gusengera kuza muri ubu butayu nasenze Imana ariko hari ibintu yangeretse. Ati jyewe ndimo nsenga nagiye kubona
mbona umuntu, mbona baraje, mbona baraje bamufasha amaraso, bamaze kuyafata amaraso ati barayajyana. Hashize akanya mbona bagaruye urupapuro rwanditseho izina Makurata, ariko we yabivuze avuga ngo izina ryanditse ngo Makurata kubera uzari inyuguti zisomeka cyane nziza zigaragara nuko. Ati ubwo mbona baraje